Reka nkwifuriza gukomeza kumererwa neza rero nshuti, nkubwire yuko uyu munsi tugiye kugaruka ku kintu kijyanye n'ubugumba. Ndagira ngo ubisobanukirwe cyane kubera yuko uyu munsi ushobora kuba nta kibazo uzi ko ufite cy'ubugumba cyangwa se cyo kuba utabyara, ariko ugasanga ejo cyangwa ejo bundi uzakigira, cyangwa se ugasanga hari umuntu uzakenera yuko wamugira inama, wamusobanurira ku bijyanye n'ubugumba. Ubugumba rero ni ukutabasha kubona umwana, kutabasha kubona umwana kandi warakoze imibonano mpuzabitsina ugamije kureba ko watwita cyangwa se ko watera inda ariko bikanga. Icyo gihe nibyo twebwe twita ubugumba cyangwa se infertility. Hanyuma rero hari ibimenyetso byakwereka ko ushobora kuba ufite ikibazo cy'ubugumba. Ibyo ngibyo nibyo dushaka kugarukaho uyu munsi. Kuba ushobora kuba uri ingumba ni ukuvuga kuba ushobora kuba utabyara. Ni ibintu wakagombye gutangira gutekerezaho ari uko umaze nibura hafi umwaka ukora imibonano mpuzabitsina idakingiye kandi ku buryo buhoraho, kandi ukaba nta buryo bwo kuboneza urubyaro wakoresheje cyangwa se ukoresha muri icyo gihe, ariko ukabona biranze. Donc mwamaze kurushinga, murashyingiranwa, nihashira amezi 3 mukabona gutwita ntabwo biri kwemera, mumaze gushyingiranwa, ntimuzahangayike, ntimuzagire ubwoba. Amezi 3 bakiri make cyane, kandi ikindi guhangayika ni kimwe mu bintu bituma umugore ashobora kuba atasama inda. Rero guhangayika ni bibi cyane, ntimuzahangayike. Amezi 6 nashira, ntimuzahangayike, muzakomeze mugerageze mwitonze. Hanyuma umwaka nutangira kugera, aba aribwo muzatangira guhangayikamo gakeya. Ariko ubundi iyo hashize hafi imyaka 2 nibwo ingo zose cyangwa se amakupure yose yarushinze, hakaba hashize imyaka 2 hafi ya yose yakagombye kuba amaze kubona umwana cyangwa se hamaze kubaho gusama. Noneho abasigaye batarabasha gusama akaba aribo batangira kugira ikibazo cy'ubugumba cyane. Ntibibujije ko mushobora gutangira kujya kwa muganga kureba n'ibyo kibazo ntacyo mufite hashize umwaka, kubera ko impamvu zishobora kubatera ubugumba hari igihe baba bashobora kuzibona. Ariko ubundi iyo hashize imyaka 2 nibwo mushobora kuvuga muti noneho rwose umenya muri urugo rwacu dufite ikibazo cy'ubugumba bya nyabyo. Iyo bimaze rero kugenda gutya, ni ukuvuga ngo hashize igihe mugerageza gushaka umwana ariko byaranze kandi nta buryo bwo kuboneza urubyaro mukoresha. Niba umugore cyangwa se umugabo, umugore uburyo bwo kuboneza urubyaro tubona kenshi n'ubw'abagore, niba n'umugore yarigeze kubukoresha ariko hakaba hashize nawe igihe kinini, donc mwatangiye gushakisha umwana amaze nk'amezi 6 uburyo bwo kuboneza urubyaro buhagaritse, kandi nyuma y'icyo gihe, kuva icyo gihe hakaba hamaze gushira nk'umwaka cyangwa imyaka 2 gusama byanga, icyo gihe mushobora gutekereza kuri icyo kibazo cy'ubugumba. Iyo bimaze kugenda gutya rero, mwamaze gutekereza ko mushobora kuba mufite ikibazo cy'ubugumba, wakwibaza ngo ibimenyetso bishobora kukwereka ko icyo kibazo cy'ubugumba gihari ari ibihe. Icya mbere, zirikana ko ibimenyetso bitandukana. Donc ibimenyetso bitandukana bitewe n'impamvu igutera ubugumba. Niyo mpamvu tugiye guhera ku bagore, kuko ku bagore no ku bagabo biratandukanye. Abagore bashobora kugira ikibazo cy'ubugumba, abagabo bashobora kukigira, cyangwa se mwembi mufatanyije. Icyo ngicyo ukizirikana iyo mugiye kujya kwivuza ikibazo cy'ubugumba, mwakagombye kujyana muri babiri, ntiwohereze umugore gusa, kuko umugore atari we ubingumba gusa, cyangwa se ngo umugabo agende wenyine, kereka kwa muganga aribo babibasabye gutyo. Duhereye ku bagore, ibuka ko abagore bakiri bato baba bafite amahirwe menshi yo guhita basama mu gihe bakoze imibonano mpuzabitsina bari mu burumbuke kurusha abagore batangiye gukura. Donc uko umugore agenda akura, kuri imyaka yiyongera iba myinshi, niko amahirwe yo gusama ku buryo bwihuse agenda agabanyuka. Gusama bikaba bisaba kugerageza inshuro nyinshi. Uko umugore agenda akura, gusama bisaba kugerageza inshuro nyinshi. Noneho umugore umaze kurenga imyaka 35 agomba kuzirikana ko kudahita asama ari ibisanzwe. Biba ari ibisanzwe kuko abatangiye kugira imyaka ishyira kuzacura. Donc wa mugore umaze kugira imyaka 35 kuzamura abatangiye gusama inda zo mu zabukuru. Uri buvuge uti umugore w'imyaka 35 ntago ageze mu zabukuru, ariko uwo ngo kwa muganga baba bagomba kumwitondera bakamwitaho cyane mu gihe atwite. Niyo mpamvu rero niba muri couple yanyu murushinze mukererewe, mukaba murushinze, ndavuga mukererewe nkurikije ubwo bushobozi bwo kubyara, mukaba murushinze, umugore ari mu myaka 32, umugabo afite 37 n'urugero, icyo gihe ntimugire ngo guhita musama biroroshye cyane nka babandi barushinze, umwe afite 23 undi afite 26. Izo ni ingero ntanzi. Abo ngabo bakiri bato, couple y'abantu bakifite imyaka mike, bizaba biyoroheye kuba bahita basama vuba kurusha ya couple y'abantu bafite imyaka myinshi. Hari igihe rero ubugumba bushobora kuba bufitanye isano n'irekurwa ryawe ry'intanga ku mugore.
icyo gihe ibimenyetso bizaba bimwe muri ibi ngibi. Niba ubugumba bwawe ufite cyangwa se kuba utabasha gusama bifitanye isano n'irekurwa ryawe ry'intanga, ibimenyetso bizaba bimwe muri ibi. Kuba uburyo imihango yawe yazaga ubona byarahindutse, ikaba isigaye iza ari mike cyane cyangwa se ari myinshi cyane. Donc byarahindutse, kandi kureba ngo imihango yaje ari myinshi cyane cyangwa yaje ari mike cyane, kuba ari myinshi cyane tubirebera he? Tubirebera ku kuvuga ngo ubundi umugore uri mu mihango yakagombye guhindura pad cyangwa se cya gikoresho yifashisha kugira ngo imihango itaza kumwanduza, yakagombye guhindura pad nibura buri nyuma y'amasaha 3. Harimo n'abahindura nibura 2 ku munsi. Donc mu gitondo ukayambara, saa sita ukaza kuyihindura, na nimugoroba ukaza kuyihindura, mu gihe hari abandi bahindura buri gihe nyuma y'amasaha 3. Icyo gihe nyuma y'amasaha 3 nta kibazo, biroroshye. Biba na byiza ko niyo waba utagira imihango myinshi uhindura buri gihe nyuma y'amasaha 3, kugira ngo pad yawe itaza kuzana umwuka mubi ukaba wanukira abantu, kubera yuko uko amaraso amara akanya niko atangira ahura n'umwuka wo hanze, niko atangira kuba yazana umwuka mubi. Niba rero uhindura pad nibura buri saha, donc buri saha pad ikaba yuzuye ku buryo imanye nk'amasaha 2 usanga witashije cyangwa se wiyanduje, icyo gihe uba uri kuzana imihango myinshi cyane. Niba se ninjoro udashobora kurazamo pad, kuko ubundi umuntu yambara pad ninjoro bugake utayihinduye ugasinzira rwose bisanzwe. Niba bigusaba kubyuka mu gicuku ugahindura, kubera ko udahinduye amashuka usanga wayanduje, icyo gihe uba ufite imihango myinshi cyane. Rero kuba wagize imihango myinshi cyane mu buryo budasanzwe cyangwa se imihango mike cyane utari usanzwe ugira, icyo gihe bishobora kuba ikimenyetso cy'ubugumba. Kuba ufite ukwezi kugira iminsi ihindagurika bikabije, donc ugasanga nawe ubwawe ntabwo uzi ngo iminsi mikeya ukwezi kwanjye kugira n'iminsi myinshi ukwezi kwanjye kugira, ntabwo njya mbimenya kuko birahindagurika bikabije, bihinduka uko bibonye. Icyo nacyo gishobora kuba ikimenyetso, ariko ntabwo bivuga yuko ari ikimenyetso. Ntabwo bivuga ko byanze bikunze icyo gihe uba ufite ubugumba, ariko bishobora kuba bimwe mu bimenyetso. Kuba nta mihango ujya ubona habe namba, cyangwa se warajya kuyibona ariko ubu ngubu bikaba byarahagaze, icyo gihe nabyo bishobora kuba ikibazo, cyangwa se bishobora kukwereka yuko hari ikibazo cy'ubugumba. Kuba ubabara bikabije mu nda yo hasi igihe uri mu mihango, cyangwa se ukababara umugongo bikabije, ibyo nabyo ni izindi mpamvu zishobora kukwereka yuko waba ufite icyo kibazo cy'ubugumba. Hari igihe rero ubugumba bushobora kuba bufitanye isano n'ivuburwa ry'imisemburo. Hariya nari maze kuvuga ibimenyetso ushobora kubona kubera ko ubugumba bwawe bufitanye isano n'irekurwa ry'intanga. Noneho niba ubugumba bwawe bufitanye isano n'ivuburwa ry'imisemburo yawe ya kigore, estrogene cyane cyane, icyo gihe ibimenyetso bizaba bimwe muri ibi ngibi. Kuba wabona uruhu rwawe rwarahindutse ukuntu bidasanzwe, harimo no kuba watangira kuzana nk'ibiheri mu maso kandi utagiraga ibiheri. Kuba se wumva ubushake wagiraga bwo gutera akabariro bwarahindutse bukaba bwaragabanyutse cyane, cyangwa se ukaba wumva rwose utanakibishaka. Kuba wamera ubwoya budasanzwe ku munwa, ku kananwa, mu gatuza, ahandi hantu hatandukanye. Bwa bwoya usanga ubusanzwe akenshi bumwe na bumwe ari ubwa kigabo. Icyo gihe hari igihe umusemburo wa estrogene uba waramanutse, hakazamuka testosterone y'abagabo, akaba ari bitangira kwigiramo nyinshi. Kuba usigaye upfuka umusatsi bikabije, gupfuka umusatsi ni ibisanzwe, ariko biramutse byakabije, cyangwa se kuba warabyibushye cyane, nabyo kiba ari ikibazo. Twari twabivuze ukuntu ari ikibazo ku bagabo, kubera yuko akenshi umusemburo ku bagabo iyo abyibushye cyane, umusemburo wa testosterone uhita usimburwa n'uwa estrogene, kandi wa estrogene ari uw'abagore. Ariko no ku bagore kubyibuha cyane nabwo ni ikibazo, umusemburo wawe wa kigore usa naho ugabanyuka cyane, hakaba hazamuka iyindi harimo n'iya kigabo. Ibindi bimenyetso rero bishobora kukubwira ko ushobora kuba ufite ikibazo cy'ubugumba, ni ukubona amabere yawe asa nazana amashereka kandi utonsa, yewe ukaba utanatwite. Icyo gihe nabyo bishobora kuba ikibazo cy'ubugumba, ikimenyetso cy'ubugumba, cyangwa se ikimenyetso cy'indi ndwara itandukanye. Twari twabonye ko na kanseri y'ibere iki ngiki gishobora kuba kimwe muri ibyo bimenyetso. No kuba waba usigaye ubabara cyane mu gihe cyo gutera akabariro, kandi mbere atari ko byari bimeze, ariko wajya gutera akabariro ukumva urababara cyane. Cyangwa se niyo mbere ariko byakomeje kumera kuva na mbere ugikora imibonano mpuzabitsina bwa mbere ukaba wumva ubabara cyane, icyo gihe nabwo bishobora kuba ikimenyetso cy'uko ushobora kuba ufite ikibazo cy'ubugumba. Abagabo noneho rero bashobora kubona ibihe bimenyetso. Aho ngaho nari ndimo mvuga cyane cyane ku bagore. Ku bagabo ibimenyetso by'ubugumba bishobora kubaho cyangwa se ntibibeho. Mu yandi magambo, umuntu ashobora kutabasha kubona ibimenyetso by'ubugumba ku bagabo, ariko kimwe n'abagore ibimenyetso by'ubugumba biza bitewe n'icyatewe ubugumba ku mugabo. Ariko rero bimwe mu bishobora kugaragara ni nko kuba umusatsi n'ubundi bwoya butandukanye butakimera nka kera.
mu gihe twavugaga ko umugore we ashobora gutangira kumera ubwoya butandukanye, umugabo we kuba ubwoya butakimera nka kera, bugenda buba buke buke, bishobora kuba ikimenyetso ko ubushake bwo gutera akabariro wumva bwarahindutse cyangwa se utanakibugira, kuba wumva umeze nk'ubabwa cyangwa se uribwa cyangwa se watumbye hafi y'udusabo tw'intanga ngabo, ukumva umeze nk'aho harakubabura ukuntu, kuba usigaye ugira ibibazo byo kurangiza no gusohora donc bikakugora, kuba ubona udusabo twawe tw'intanga twarabaye duto cyane, kandi tugahora twiyegeranyije. Urabizi ko ubundi mu gihe cy'ubushyuhe turirekura tugasa n'udutendera, mu gihe cy'ubukonje tukiyegeranya tukagufata tukakwegera ku mubiri. Hari igihe rero ushobora kujya kubona ukabona ntitugitendera mu gihe cy'ubushyuhe, dusigaye duhora twiyegeranyije nk'aho buri gihe uba uri mu mbeho ikomeye. Icyo gihe nacyo gishobora kuba ikimenyetso. Bimwe rero mu byo muganga azabaza nimujya kwivuza ubugumba, ni byiza kugenda mubifitiye ibisubizo. Ibyo bibazo rero ni nko kuvuga ngo ese hari imiti umwe muri mwembi ari gufata muri icyo gihe, ese iyo miti yaba ari gufata ni iyihe, ivura iki, ese mumaze igihe kingana iki mugerageza gushaka gusama bikanga, ubwa nyuma muheruka kuba mwagerageza n'iryari, mukabimenya niba muri abantu babana buri munsi, mukora imibonano buri munsi, cyangwa se niba umwe muri mwakorera kure y'urugo hakaba hacamo amezi n'ibiki, ibyo byose nyine muba mugomba kubisobanura. Ese hari ibintu umwe muri mwe yaba yaribonyeho byahindutse ku mubiri we, nabyo bindi twavuze tuvuga ko ubwoya busigaye butakimera nka kera, cyangwa se kuba bwarabaye bwinshi, cyangwa se ibintu nk'ibyo bitandukanye. Ese hari umwe muri mwe waba warabazwe cyangwa se yaravuwe ikintu kigendanye n'imyanya myibarukiro, ese hari uwigeze acishwa mu cyuma, ese hari umwe muri mwe waba unywa itabi cyangwa se waba unywa inzoga, ese niba unywa itabi cyangwa inzoga zingana iki, ese anywa nyinshi anywa nkeya zingana gute, ese hari ibindi biyobyabwenge umwe muri mwe yaba akoresha, ese umwe muri mwe yaba yararwaye indwara zandurira mu gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye, niba yarazirwaye aheruka kuzirwara ryari, ese yivuje gute, ibintu nk'ibyo. Ese hari uwaba arwaye cyangwa se afite uwo mu muryango urwaye indwara nka diyabete cyangwa se umwingo, ibyo ngibyo byose ni ibyo muganga abaza. Nanone kandi muganga azaba abategerejeho ko mumubwira buri umwe uko yiyumva. Niba hari wiyumvamo ibintu byahindutse bitari muri ibi ngibi nari mvuze haruguru, cyane cyane muri bya bindi biranga bya bimenyetso nahoze mvuga bijyanye n'ubugumba. Ibyo rero nibyo nashaka kukubwira, ibimenyetso bishobora kuranga yuko mushaka kuba mufite ikibazo cy'ubugumba mu rugo rwanyu. Nkwibutsa yuko icy'ingenzi gikomeye ari uko mu gihe cyose mutarajya kwa muganga ngo muganga ababwire ngo bimeze gutya, mutagomba guhangayika, kuko iyo umugore ahangayitse bihinduka ikibazo gikomeye cyane, gishobora no gutuma nabwo adasama, kandi burya wenda nta kibazo cyari gihari.